Warabyaye, tukubwire musubire, nta mahwa ni mwonkwe. Ndi umubyeyi. Ubu nanjye ndi aunty, ndi aunty. Wambwira ngo muhasubire. Musubire nta mahwa. Mwonkwe mwonkwe. Gute umubyeyi aberwa iryo jambo? Ntabyo nzi ko yabyaye, nari nibagiye nka Vuga ko uri kubariza abakunzi bacu. Abakunzi bacu mwari abantu barabyanditse, barabivuga, ariko Bimwe nabonye ari narabyaye, nk'ibihuha. ubu ndi umubyeyi. Nabonye. Abavugaga se ngo muri hariya basabye miliyoni 6 ngo kugira ngo ayibasubize, babikuye kuki? Bene abo kwari ukubeshyira muri ndabi. Twarahuye, ndamubwira nti muri ndabi chess. Aragusuhuza. None muri ndahabi Rene. Ndagukunda. Ndagukunda, Dorcas, Vestina, mwese reka mbabwire. Niko bimeze. Niko muri bimeze. Ndahabi Rene n'abariya bana Vestine na Dorcas, uko byasa kose, byatambutse, byagize gute, reka mbabwire ibibazo uko byagenze. Mukurikirane ikiganiro, murabyumvamo. Slim Jesus. Gutwara yanyoye rero, ubutumwa umuntu yatanga ni ubutumwa buvuga buti: Imana imworohereze, imurinde kandi mukomeze. Kuri B&B niho nabonye ikiganiro, ndavuga nti ntabwo nagenda. Mu gihe wari warabigize ibanga, uravuga uti, Narabigize ibanga, naricecekeye, ntabwo byaba ari byiza. Ariko kandi abantu tumwifurize ishya n'ihirwe, tumwifurize gusohoka amahoro, kuko buriya ntabwo biba byoroshye. Urumva imodoka irafunze, nawe arafunze. Wabyumvise? Yego. Ariko hari iminsi nyirengo iteganywa, imodoka bakayirekura yikagenda, kubera ko imodoka ntabwo ari iba yanyoye, haba hanyoye uyitwara. Rero Emmy Nyawe, navuga nti mu by'ukuri Imana imworohereze, imurebere icyoroshye, Uwiteka mumwenyure. Hari umusaza witwa Profeseri Maronga Pacifique ajya avuga ati: "Uwiteka abamwenyurire." Rero nawe Emmy Nyawe, Uwiteka mumwenyurire. Yabaye mu bihe bya Sky2, yaramusuye, aramukorera ubuvugizi. Yewe bya Yampano. Mu bihe bya Yampano, byabaye gutyo, mu bihe byabaje Hadi, yashyizeho tansiyo. Yavuze ati Jihad yarayimutse, ariko no kuri Yampano yaraje. Yaraje yihaniza umugore Yampano, ati: "Wa mugore wowe kuki?" Akazana message umugore wa Yampano, buriya nawe Minyawe. Nakarya nabonye yabivuzeho. Ngo bumvikanaga neza. Nakarya yabivuzeho. Yavuze ko batumvikanaga neza ku mugore wa Yampano. Inde? Oya. Ni ukuvuga ngo muri bya bihe bya Yampano bamufunga, ubu Eminyawe nka gatatu mu cyumweru yakoraga ibiganiro avuga iby'umugore, kuko hari igihe hari message ndende umugore Yampano yamwandikiye, ati: "Ndakwiyamye ku muryango wanjye." Kimwe mu bintu umuntu yasenga Imana ni uguhagarika Imana igakora ibikomeye. Eminyawe ntasange Jihadi Mageragere. Byaba biteye ubwoba. Urabyumva neza? Ubu Eminyawe bishobora gushoboka ko hajya Amageragere. None se ugira ngo me igifungo cy'amezi angahe? Sacinga kuri ntuzi urebe. Amezi nabyumvishe ko hari ibiteganywa n'itegeko. Ubundi biratandukanye. Yego, iyo utwaye imodoka itwara abagenzi, kuno nyine by'akazi, kuno za taxi, iki. Buriya nimba bagufunga ngo ni igihe baguca ihazabu, ariko bakagufunga igifungo kitarenze iminsi 10. Hanyuma? Noneho kuri ino case ya Minyawe, numvise bavuga ngo iyo kimuri ashobora gufungwa hagati igihe kitari munsi y'amezi 3 ariko kitarengeje amezi 6, n'ihazabu nimba ari 200,000, ntabwo mbyibuka neza, ariko ni muri aho ngaho. Yaba bavugaga kimwe muri byo rero. Noneho rero byose ugomba kuba wabikora. Urumva rero. Kandi urumva noneho iyo tuvuze ngo umuntu hagati mu gihe cy'amezi 3, turaza gusenga Imana byibuza dusanga itegeko ritaratangira ariko buriya bwo baritangaje. Itegeko iyo ryamaze gusohoka, rigashyirwaho, rigasohoka mu igazeti ya leta, riba ryatangiye kubahirizwa. Ntabwo ashobora kuburana ari hanze. Eminyawe, kuburana ari hanze byaba ari umugisha ugeretse ku yindi migisha yose, byaba ari byiza kurushaho. Akurikiranwa ari hanze, byaba ari byiza cyane. Itariki ku ryo tariki Kubera yuko tariki 17 ndibwira yuko kugaragaza ko afite ubukwe, icyo ni kimwe. Ibyo bisabwa afite umunyamategeko, niba afite umunyamategeko, yaramaze kubona umunyamategeko usobanutse. Buriya rero reka mbabwire, hari abantu bavuga ngo umunyamategeko, bakagira ngo abanyamategeko bose ni kimwe. Wapi, hari umunyamategeko uba warayatamiye, akayanyunguta neza neza, akanyunguta Akayarya. itegeko neza, kandi ikindi akagira na confidence zo gusobanura amategeko. Hari n'undi uvuga amategeko udafite amategeko mu mutwe. Uyareba mu bitabo, wabyumvise neza? Yego. Jyewe maze kubitegereza urabona iyo twagiye ku nkiko, buriya ntabwo tugenzwa n'ibiganiro dukora gusa, tuba tugomba no gutega. Ese baburana bate? Umushinjacyaha, umucamanza, inteko yinjira ite? Abantu bari muri audience bakira bate inteko? Umucamanza iyo amaze kwinjira muri audience asaba abantu barahaguruka, bamara guhaguruka umucamanza n'umwanditsi cyangwa se inteko yamara kugera aho igera igasaba audience kwicara. Nyuma yaho rero agahamagara ababuranyi, hanyuma yamara kubahamagara asanga bahari, hanyuma rero agasaba ubushinjacyaha bugatangira bugashinja. Wabyumvise neza? Ndabyumva cyane. Bukavuga icyo burega uregwa. Ibyo byose rero tuba tubikurikirana. Ikindi dukurikirana ni igihe umushinjacyaha abashinja. Ikindi dukurikirana ni igihe uregwa nawe aba yiregura, kwemera icyaha no guhakana icyaha. Umucamanza arabaza ngo: "Uremera icyaha cyangwa se urabihakana?" Wabyumvise? Yego. Ibyo rero, ibyo byose ntabwo tuba twajyanywe na kamwe. Umunyarwanda yavuze ngo: "Sindi akaba yariye akandi", kandi ngo irya mukuru ntirizinduka riba ryagiye kureba. Rero icyo dusaba Imana ni kimwe: Eminyawe, ni uko Eminyawe atasanga Jihadi Mageragere. Rwose agafashwa agakora ubukwe, hanyuma niba izo mbabazi zishobora kubaho. Urabyumva neza? Ndabyumva. Izo mbabazi zishobora kubaho, ibyo nabyo rero byaba byiza kurushaho kugira ngo bigire ushobora kuba ari wowe ukingirije hano Hirya gutya. Gutya turebe. So bivuze iki rero? Bivuze ngo Eminyawe turamusabira ko Uwiteka yakora igitangaza. Uwiteka Igitangaza. Uwiteka akora igitangaza kuri Eminyawe, hanyuma turebe yuko ubukwe bwaba. Ariko uzi Prince Kid yafunzwe, yari agiye gukora ubukwe. Ubwo yafungwaga, Prince Kid Ishimwe Dieudonné yafunzwe ari hafi gukora ubukwe. Noneho agifungurwa yahise akora ubukwe. Invitation zari zarasohotse? Zari zitarasohoka, ariko zari zigiye gusohoka, urabyumva? Noneho afunguwe yahise yihutira gukora iki? Ubukwe. Gukora ubukwe, akora mariage. Arongora Iradukunda, arongora Miss Iradukunda Elsa. Elisa, yego. Pasitoro Alain Numa, Reverend Pasiteri Alain Numa niwe wabasezeranyije urusororo, urabyumva? Yego. Ariwo nkubwira nti niho nahuriye na ba Karegeya na ba Jean Paul Nkundineza n'abandi n'abandi muri icyo gihe. Nabwo wagenze mu modoka imwe na Karegeya, inshuti yawe magara. Inshuti yanjye urumva nyine. Eh. Erega biriya byose ni Utarangije ibintu magara se. Biriya byose ni satani kuri iyi mihanda. Ni satani kuri iyi mihanda bashaka kugira ngo agonganishe abantu, kubera yuko twese turi abana b'igihugu. Muri n'abana b'Imana. Turi abana b'Imana. Turi abana b'igihugu. Turi Abanyarwanda, turi bamwe twese. Nta muntu n'umwe rero uba ugomba kuvutsa uburenganzira mugenzi we cyangwa kumuvutsa ibyo agenerwa n'Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. No kumubuza umudendezo. No kumubuza umudendezo wiwe. Rero ntabwo tubereho kubuza umudendezo abantu, nabo ntibabereho kutubuza umudendezo. Wabyumvise neza? Yego. Bibiliya iravuga ngo ukora ibyo Imana ishaka, uwo nguwo mu mahanga yose Imana iramwemera. Ukora ibyo Imana ishaka, uwo nguwo mu mahanga yose Imana iramwemera. Ibi byose rero tuvuga mu myidagaduro, mu biki byose, nibwira yuko Eminyawe ni umuntu wakoraga inkuru kuri ba Vestine na Dorcas, Emu Irene Murindahabi, ba Sabe, ba Ndeyande, ba Cita n'abandi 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 n'abandi. So, Wabonye ko Vestina na Dorcas bahuriye muri Canada n'ikiganiro cyabo, wabonye ko bagisohoye? Yego. Ubakomoje Kuri channel yabo. Channel yabo kabisa. Ni channel yabo cyangwa ni iyindi bafite? Channel yabo. Ya yindi yabo ya mbere, imwe mama wabo yavuga ngo arashaka channel y'abana biwe. Iriya kabisa. Mu yandi magambo, Murindahabi yendeye yarababwira ati: "Nimujyane channel yanyu." Yayibahaye, nta kibazo. Abavugaga se ngo Murindahabi yabasabye miliyoni 6 ngo kugira ngo ayibasubize, babikuye kuki? Bene abo kwari ukubeshyira Murindahabi. Byari ibinyoma. Byari ibinyoma. Kandi wahuye na Murindahabi ejo bundi kwa The Ben. Warabibonye hari Nyamata, hari Nyamata. Twarahuye, ndamubwira nti: "Murindahabi chess." Aragusuhuza. None Warishimye kumubona? Oya, nta kibazo, ni ukuri kw'Imana. Nta kibazo. Urumva, n'abiciye abantu, n'abishe abantu barababariwe. Nkaswe strike. Ibyo ni ibintu biri ntuze, ukwezi ntikugomba kurangira ngo ukundi kwinjire. Na Bibiliya iravuga ngo nimuconcomerana, izuba ntirikarenge mugiconcomeranye. Wabyumvise neza? Yego. Nimuconcomerana, izuba ntirikarenge mugiconcomeranye. Mugiconcomeranye. Ibyo byose rero, navuga ngo ngiye ku rwanjye ruhande na Murinda Habirene na Ishimwe Vestina na Dorokasi bose, Uwiteka abahire kandi abamwenyurire. Wabyumvise neza? Nabyumvise. Uwiteka abahire kandi abamwenyurire. Murinda Habirene, Ndagukunda. Ndagukunda. Dorokasi, Vestina, mwese ndabakunda. Uwiteka abahire kandi abamwenyurire, abaha umugisha. Urabakunda. Hanyuma Emi Nyawe, Rukundo Emmanuel wacu, nawe tumwifurize Uwiteka mugire neza, asohoke muri kasho ya polisi na RIB. Ariko ngira ngo sinzi niba RIB, ntabwo nabimenya neza, ariko uko byasa kose reka tumusabire ishya n'ihirwe, Uwiteka muhire kandi amugire neza, bizashimisha imitima y'abantu twese. Yego. Ese buri uhawe amahirwe nk'ibihe bigasubira inyuma, ntabwo wasaba Murinda Habi bitewe imbabazi bitewe n'amagambo wamuvuzeho n'ukuntu wahuye nawe, ukabona ni umuntu ufite umutima mwiza utuje, ntabwo yakuguye nabi, warabibonye ko aba yibereye mu kazi kiwe? Buriya ntabwo basi ubihe bisubiye inyuma ntabwo wamusaba imbabazi Ziki? z'uko nyine waba waravuze nabi? Hari ukuntu hano ku mihanda uvuga umuntu Uzi ikintu nabi bita kuko mutarahura. Uzi ikintu bita gusurrenderinga? Gusurrenderinga urabyumva? Yego, ni ukumanika amaboko. Oya. Ngo gusurrenderinga ni ugukora iki? Nyine ndakubwiye ngo kuyamanika, oya. Ntabwo wayamanika. No return. Niko bimeze. Ubwo ni gahunda. Niko bimeze. Reka mbabwire, niko bimeze. Niko bimeze. Murinda Habirene n'abariya bana Vestine na Dorokasi, uko byasa kose, byatambutse byagize gute, reka mbabwire ibibazo uko byagenze. Mukurikirane ikiganiro murabyumvamo. Dusabiye umugisha Minyawe, Uwiteka murinde kandi amukomeze, kandi asohoke, azasohoke amahoro. Uwiteka mugire neza, azakora ubukwe bwe kuri 17. Byashimisha imitima ya benshi kandi twakishima. Judite, nagira ngo mukuremo ijambo numve ko hari ikibazo afitanye nawe Minyawe. Aragira ati n'ideni yaramfitiye azayishyure. Uwo numvise wundi ati jyewe rwose ntacyo naba nkimwishyuza. Ibyo rero Judite nawe abishimirwe, kandi mu by'ukuri Judite ni Umunyarwanda mwiza, ni Umunyarwandakazi mwiza wifuriza iterambere Abanyarwanda bagenzi be, utagira umushiha, utagira mu nyangire, utagira parapara, ibintu byose biba biri gahunda technique. So rero, bwana Sirimu Jesus, gusa ntitwasoreza kuri gahunda iyi ngiyi? Twasoza, ariko mbere ko dusoza, uri gushaka ko tuvuga kuri Eminyawe gusa, kandi nabonye atari Eminyawe gusa. Hari umunyamakuru bita Danton Gasigwa, akaba Oya. yari umunyamakuru. Uyu rero. Yego.